vuba aratakaje ku mikino rafite ikizere cyinshi cyo kuba yagarura ikizere cyo kujya mu gikombe cy'Afrika ubonye mu byukuri wowe byangiye nokuri amavubi ntakatagize yagerageje gusa ni kwa kundi wenda football nyine umupira widunda ariko nta nubwo wenda Libya yaturushije gusa ni kwa kugira amahirwe make cyane na kiriya gitego kibaye ntago kiratunguranye mu buryo bugaragara ntago rwose baturushije gukina umupira none se habuze iki nyine football ni igitego ariko nyine cyabuze ako kantu gatoya kabuze urabona hari ikintu wenda umutoza ari gukora atakoze oya ntacyo atakoze gusa icyo nongera ngarukaho ni amahirwe make cyane tugize ariko ntako atari yagize nta mukinnyi wigeze ukina nabi mu buryo bugaragara rwose nta kibazo ni amahirwe make twagize nk'abanyarwanda hanyuma musaza amavubi abantu benshi barahamya ko bisa nkaho birangiye cyangwa byanze urabona yabuze iki imbere ya Libya Libya y'inota rimwe abantu benshi batahaga amahirwe ariko bikaba birangiye icyuye amanota ubundi ngenda abanza njye kuri muri mu kibuga tactique ye cyambere ndavuga ko nta mutoza dufite nako nta mwataka dufite mwata tipiko namba 9 kuko urebye n'umwataka dufite ni wa wundi utashobora gufata baro ngo ashobore kuba yakweremena umukinnyi umwe babiri byibura niyo penalty be yabanyaga icyo ni kimwe icya kabiri urebye na placement na remplacement yakoze nazo ni gute wambwira ngo ufashe Great Samuel umukuyemo mu minota nk'iriya uyisushyiramo Kevin byonyine bita bigaragara ko na speed abakinnyi bari bariho mu kibuga ritime ihita igabanuka niyo yakomeza kuri ya ritime bari bariho ariko tactique bita bipfa ikindi uriya muzamu ikindi ntemeranyaho bo ntabwo sinzi niba nakemenye n'abanyarwanda bose nta muzamu dufite umuzamu ibintu kutaza kubyemeranyaho n'abantu niyo mpamvu mbanje kwisegura ngo ntago twabyemeranyaho n'abanyarwanda uramushinje kuko umuzamu ukubitwa ibitego birenze bine muri Kaizer Chiefs mbese ni morale itari iri hari n'ahandi yaratanze igitego cya kabiri sinzi niba ubyibuka kabarayisa aryamira bari bamufasha urabona twamaze gutsindwa igitego kimwe aho utakoresheje mu mutwe ubundi bwenge numu professionnel ukina muri championnat nkiri ikomeye ya Afrika yepfo ufashe baro ugiye gushaka gucenga ntago ari byo mbo urebye ntago kandi urebye nibitego twaje turata byo byagaragaza ko dufite amahirwe make hanyuma musaza abantu benshi bari guhamya ko kubura rutahizamu cyangwa se ibitego byinshi byahushijwe nibyo byatumye Libya yiyongerera icyizere wenda yibona n'agahinda ni kenshi cyane agahinda ni kenshi cyane nta kuntu nabivuga pe Shutino za baduye mu kishya wabonye ku kazi yabonaga nase yateye mu izamu kangahe ni wari uhari mu kibuga nako ni wari uri kureba umupira yateye mu izamu kangahe badushakira umwataka sugira rwose turamugeneye sugira turamukumbuye kabisa turamukumbuye rwose kabisa sugira yewana the first aya badushakira umwataka pe Shutinos abonye kazi eshatu zirenga eshatu ariko nta gitego yigeze abona urukumva ataduye mu kiye koko ikindi kandi aba baba Gilbert Mugisha Jojo Kwizera babasimbuye batemerewe gusimbura pe wabonaga imipira bahaga umwataka Shutinos nose yayikozaga iki badushakira abantuza baba winga pe murakoze cyane shiki wacu nawe agahinda ni kenshi ijambo rimwe urababaye byo biragoye natwe ni twese no kwikomeza ariko iyi match we ndabaye cyane pe ndabaye cyane ndabona amadarapo ari uyafite wari wizeye rwose gushyigikira ikipe urabona amavubi yabuze iki koko ndembo ndebye ukuntu byagenze nako batagize ego nako batagize bagerageje ni ukuvuga ngo njyewe ndababaye naje gufana ikipe yanjye amavubi ni niteze ko ari ibitego bitatu ariko mu by'ukuri njyewe ndumva mbabaye kuba ikipe yanjye itsinzwe ariko ubutaha wenda muri Nigeria hajye twabikora ni ukuvuga ngo wenda nitwitwara neza hajye twatsinda kimwe ariko ubundi amavubi ku ruhande rumwe yakinnye neza ariko
ebana ni wa mwako abari aba type bacu baraturaburije kandi urabona bazahura na Nigeria kugira ngo bazayitsinde biragoye ubu ngubu biradusaba gutsinda Nigeria twihebye kabisa ubu ngubu gutsinda biragoye bikubiye gake ya kabisa ubu batashye nyine nibihangana gusubira muri Afcon biri kure nk'ukwezi barabitweretse hanyuma umusa nawe ndabona rwose we wanipfumba se iyi match kweri insinzwe jambo ibi bintu uri kubivuga gute wo ubigaragara wenda ukurikije aho twari turi naho turi ubu ngo harimo itandukaniro kuko ukurikije mbere bwo twashobaga ko twagiraga turi mu itsinda tukagira inota rimwe ariko ubyibura hari natushe mu kibuga gusa bwo sinavuga icyo nicyo kibazo nangiye kukubwira dufite imbere hameze urabona barakora ariko finishing ikabura mu Amavubi dufite ikibazo cya rutahizamu bose turababaye none turakwitiye no mu rugo kwe niyo tunganya byibura turabaye n'agahinda gusa musaza ngo byibuze iyo haboneka rimwe basi kabisa naho ubundi Amavubi yaraye akera ubu n'amasazi reba ibitego bawushije ubu gutsindwa rimwe oya biriya bintu birababaje biriya bintu byatubabaje rwose none se Amavubi yawe yabuze iki babuze rwose byabuze ibintu byinshi kuko na basi niyo batsinda agatego kamwe ariko abafana dutake twababaye tunababaye kabisa birababaje ako nakundi bitubaho buri utaharye bizaba ariko Amavubi yakiriye neza n'ubundi ibintu biri bube bitari byawe nyine ntago ari byawe nise kujya mu gikombe cya Afurika ntago ari ibyacu igihe kirahari tuzahagera buriya amahirwe y'Imana iyo yaje igenda ry'Imana iyo yaje iyo rirayaje nyine tu